Tonde tonde wa mujinga we. Sadu Sadu, nose usibye kuba umutinga wagira ngo ntiyanasaze ma. Usohoke mu mvira. Usohoke mu Akira abantu man. Uratora ibuye, ndafata intebe. Yifate ntore. Iyo avese basi nayirekuye man, nayirekuye. Yifate ntore. Kandebe kandebe ibyo wafashe. Wenda kubwira gufata video, gufata amafoto maze wese umva si oya oya, ibyo kumena amazi ibyo, umva si ibyo kumena amazi ibyo nuwo biretse, sibyo? Sohoka. Sohoka umvira ahangaha. Nyake sohoka umvira ahangaha. Mbwira Sadu, umva se mana nyagasini, mbwira sibyo? Tuze Sadu, ndatuze. Ahubwo se hano mwari muri kumwe nande man? Mwari muri dushe? Musohoke mugende. Mvase mubwire. Mwasohotse mukagenda. Nicyo bisabiye. Kandi ibi bintu bibereye hano sinzabibone. Ko nyine ufata cyangwa uwo mu niba cyuho. Muragira ngo mbatware nabi se? Mbatware nabi, mpamagara abashinzwe umutekano we. Abahamagaye se ninde uri kubatinya? Barabatwara da, babahetse. Wewe bahamagaye. Witeze abantu. Indi mbuga nkoranyambaga. Fata agafoto, fata agafoto. Sinzabibone. Fata agafoto. Afata agaki. Fata agafoto. Fone nakimena. Fata agafoto. Icyo gifone nakimena. Fata. Sohoka ugende, mvira hano. Ubundi njye ntinya Imana n'inzara. Mvira hano ugende. Eto, ibimenyetso byose wabifashe. Mana, ako gatebe urabona, agatebe nkubise mana. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Yes, reka nongere ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV. Muri kumwe na Nyashyo y'u Rwanda, urwanya abarwanya akazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasika mu gitondo, saa sita nimugoroba, saa amatara gake cyangwa gasa mu bundi wicare kuri Manzi na Innocent TV wirebera ibyiza byinshi tuba twaguteguriye. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito gishoboka. Ndagusaba gukora subscribe kuri Manzi na Innocent TV nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndagusaba gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Uyu mwaka rero turacyari mu nzira igoranye, inzira y'umusaraba yo guhiga Sadunda, tukamenya ahari, ese ari mu buzima, ari mu bihe bikorwa, arameze ate. Uyu munsi rero murabona ko nifashishije umuntu, uyu muntu musanzwe mumubona, muramuzi, yitwa Providence, yitwa Providence, ni murumuna wa Innocent. Uyu munsi rero nifuje ngewe kuba namujyana ahantu bandangiye Sadunda ari. Bandangiye ahantu Sadunda ari, rero nifuje kujyana nawe kugira ngo nawe yibonere neza ko ibintu tuba tuvuga atari amagambo cyangwa se atari ibinyoma. Bandangiye rero ko bashobora kuba ari mu kabari gaherereye muri izi quartier, twifuje kuba twahagera rero ngo turebe se koko nihari cyangwa ntago agize ute, ntago ari hari. Reka tumanuke tugenda tuganira turebe koko ahari, ariko ngewe mfite nanjye amatsiko yo kukubaza. Nakubwiye kuko nguze tujyane urabyemera, sibyo? Ariko se wowe ubwawe nubona Sadunda ibintu arimo niki kintu uri mu mubaza? Sadunda we nta n'ibintu byinshi byo kuvuga nkimubona. Yego. Icyo nzi cyo nuko nta kongera gusunutswa ubuzuru avuga ko ngo ni umukwe, ngo umugore, ngo umugore we, ngo umukobwa wacu, ngo ndeka reka kuko akibyongera. Azaheka inyonjo. Azaheka gute se kandi nose mwamaze kumukaraba namwe mu muryango? None se tutamukaraba. Hasi famille yanyu byibuze hari igihe mwegeze mwicara mutekereza ku kibazo kiri hagati ya Innocent na Sadunda? Buri munsi nta n'ikindi kintu kiduhangayikishije usibye uriya mugabo. Nanjye avuga ngo kumuvuga ariko nyine uri kumva. Yego. Kamwubahe, ariko gusa icyo nzi cyo ngewe wenda ubushaka ubimbwira nkumva ko wenda ibintu mbwira ari amagambo, ari ibinyoma, ari igiki nkamwibonera neza. Wewe nugira amahirwe tukamubona nkuko baturangiye ahantu ari, nugira chance tukahamusanga nawe ubwawe urabyibonera. None se wagize ngo yirirwa yihishira agashyiramo amapataro, ibyiwe, imyambaro yiwe ni ukwambara amajipo, ni ukwambara ibiki n'ibyo. Mu rugo babibona kuriya bakavuga ngo akavuga ngo abari ngo ni prank, ngo abari gukora nyine ngo ni ukubeshya prank. Genda n'undi bumwifatire ifoto. Yego. Noneho njye nababwiye ngiye wageze kuri tera aho yarari, noneho mbibereke wenda bajya bumva abeshyi yageze hirya arabeshya ngo ni prank, ngo ni ubukene ngo bumukoresha. Nta bukene, ahubwo ashobora kuba afite imyuka mibi ya Satani yagiye ikamwokama ikamujya mu mutwe no mu bitekerezo byiwe, akaba yumva ko nta yaba ari muzima yaba yararoze. Noneho kuguhamagara ngo uze kwawe bihuje n'ibyifuzo mwari mufite, ngenda mubereka ubu noneho nanjye ntacyo kumuhishira mfite. Umuntu yampamagara arambwira ngo iki cyiza se wamuhishira ushingiye dore uko bisa kose nkurikije uburyo bandangiye aho hantu ashobora kuba ari ahangaha, kuko bambwiye ngo nzamuke ningera hariya ngo manuka mu gahanda gahari k'inoze kitaka mvuye mu gahanda k'amabuye, kariya gahanda twari turimo sikara k'amabuye, hano ndabona hameze nko mu kabari, narambwira ngo akabari ka mbere uhingukiraho ngo abari kugira ute ariko winjiramo, rero ashobora kuba ari ahangaha. Njyewe rero ndagenda ntuje gake kubera ko iyo yumvise ijwi ryanjye ngira ngo nawe ujye ubibona. Mwe rero buriya turabifata ibikorwa byose ari kugenda acamo tukabinyuza ku mbuga nkoranyambaga, mukagira ngo twebwe ngo ni ukugira ngo twinjize amafaranga ngo tugire udute. Mu rugo nibo bakivuga ngo akenshi baba batekereza ngo ni amafaranga ngo tuba turi gukorera ku mugabo yahe. Tukomeze tugende dore ngaha ko bisa kose ngiye bambwiye ngo ngari muri rogi yaho, bambwiye ngari muri rogi yaho. Ubundi ari kumwe nawe ni abakobwa cyangwa ni abahungu? Numvira nawe ushobora kuba utizera ni abagabo bagenzi be, kabaho tugize amahirwe se wagize ngo tugize amahirwe akaba ari kumwe n'abakobwa, si cyaba ari igitangaza gikomeye. Yarananiranye ni abahungu ni abagabo baba baryamanye muri ayo marogi. Ubu ngubwo ahantu yabaga ubwo wasanga yabonye nyine bitari kumukorera aravuga ati reka njye noneho ubwo ntiyabuze nane ubwo ntabwo yabuze umuntu wamuhaye appointment nyine ya mwizi quartier ngo kuhagera turahagera. None se wagize ngo ni nakure, ahubwo kibazo no kumenya rogi zahangaha ngo ziherereye he, icyo kibazo. Nanone tubajije ntabwo biba ari byiza kuba umukozi w'akabari yavuga iki yavuga ahantu umukiriya ari, ahubwo twebwe reka tuhihigire umuntu wakurangiye ahubwo niyo microphone yishe bataza kubona ko ari abanyamakuru. Dukata aho ngaho. Uko bisa kose we izi zose ni rogi, ariko ushobora kutamenya ngo rogi ni iyihe nyine. Hari imiryango myinshi ariko reka nkwereke, reka duhebe dufunge umwuka basi dukomange kuri iyi ya mbere. None nabo harimo abantu. Ah nyine ni ikibazo, none se twabigenza dute? None se turahera uruhande dukomanga? Oya ntabwo turi buhere uruhande dukomanga, gusa nyine uko bisa kose reka dukomanga aha, kuko yambwiye ko ngo ari muri rogi ya mbere ku ruhande rw'iki, ku ruhande rw'iburyo, ku ruhande rw'iburyo winjiye gutya ku ruhande rw'iburyo, urabona hano ni ibumoso, uko bisa kose ni iyi ngiyi, uko bisa kose ni iyi ngiyi. Reka tumukomange, reka dukomange twumve. Sanuzana gutya kuri uru ruhande. Ko nahanga bandangiye rwose yambwiye ngo ari kuri roki ya mbere, umuntu nyine njye ngerageza gukurikirana amakuru ye nyine iburyo, ngerageza gukurikirana amakuru ye menya ahantu yaba ari. Arakuzi se muraziranye? Ariko ubwo yakuyoberwa ate n'ubundi yaraje gusaba umugeni wanjye. Nta muntu bande? Muri bande? Turi abantu bari baje gukora amasuku. Iki? Twari tuje gukoramo amasuku, ntago murabyuka ngo tukoremo amasuku. Gukoramo amasuku? Yego. Mbese mwambabariye koko nkabanza nkashira ibitotsi. Wari ukiryamye nkashira ibitotsi. Oya turashaka gukoramo amasuku nyine kugira ngo ibindi abantu baza gukenera ibyumba nyuma yuko muvuyemo nabo bashe kubibona birimo amasuku. Ese umuntu ara Mwe murabangama. Oya ntabwo serivisi ntabwo babishyuye amafaranga yose ku buryo amafaranga mama gukinguza ariko nyine kwa dukeneye gukoramo udusuku n'isuku ibirimo. N'isuku ibirimo. N'isuku ibirimo nyine sinzi niba mwaba musohotse gato nyine tugakora mu isuku. Twakinjira. Mfite ibyo ni byinshi. Sadu. Ese mwese munanyinjiriza. Oya nyine ndanabya. Ibitotsi bingana gutya koko. Ntabwo urashira ibitotsi se? Bishize. Wana amasomo ariko kujabuka. Ese nyani wowe? Ni wowe wambeshye gukoramo amaso? Ni njyewe man. Ni njye. Nyashya mbabari gusohoka. Mwumvira ngaha. Nyashya mbabari ugende kandi ibi bintu ntuzagire undi muntu wese ubibwira. Nyashya mbabari ugende. Funga telefone gake. Funga telefone gake. Aho se harimo Nyashya mbabari. Aho nyine harimo ibi bintu ntuzagire n'umwe ubibwira ibintu by'ibanga. Fata inshinzi mujyane. Oya ndeka. Mureke iki se musohoke mumvira ahangaha. Musohoke mumvira ahangaha. Nyashya sohoka. Sohoka umvira ahangaha. Nyashya sohoka umvira ahangaha. Sadu umfase mana nyagasini sibyo tuze Sadu ndatuze ahubwo se hano mwari muri kumwe nande mana ni muri dushe hano ni muri dushe Sadu none se babarira Nyashya gwo yewe umfase kuri icyo kiboro cyahambirwa ngo ni kamera kuri rwo ruhamba ngo ni kamera sohoka mani musohoke mumvira mwabareze ubona kuntu mutangiye kumpindanya Nyashya sohoka umvira ahangaha sohoka Nyashya Nyashya sohoka hano sohoka hano hantu ni abantu bakora sohoka hano hantu nakuraburiza hano hantu harimo abantu benshi udatuma nsakuza musohoke mumvire hano ubundi wowe wazanywe nande wazanywe sohoka mvira hano cyangwa icishuru sohoka genda sohoka mugende Nyashya mugende sohoka genda mbareke iki muje hano gukora iki hano harimo umuntu hariya harimo umuntu hariya harimo umuntu hano harimo umuntu tujise tukaganira musohoke hano muharangiwe nande hano muhabwiwe nande ntabwo nshaka kurwana aha muhabwiwe nande sibyo hose ndashaka kudukora ikiganiro cy'amahoro mwerekeze mugende musohoke hano musohoke mugende mwasohotse mukagenda nicyo bisabiye kandi ibi bintu bibereye hano sinzabibone ku mbuga nkoranyambaga fata agafoto fata agafoto icyo gifone nakimena fata video nyine fata ase wakwatse fata urwo rufone ndarumena fata video yibeshya yifata fata video urwo rufone ndarumena fata video se nya uri inshuti yanjye ndabizi sohoka sohoka babarira sohoka umvire hano wayifashe kandi ibyo wafashe wenda kubwira gufata video ufata amafoto maze wese wanyuze umvase oya ibyo kumena amazi byo umvase ibyo kumena amazi byo nubo biretse sibyo naciye hano nyine hose kuri gutuma ncaraye umvase umva nyine nkubwira kandi ibi bintu namaze kubibona se njye najyaga mbabibabwira mukagira ngo ni Frank none se uyu muntu uyu nguyu umvase ndavoma yuzuye ndavoma yuzuye Sadu ndabizi neza kutamena amazi tundi se tutubukurikire so uko uhagarara mu ntoki ubwo nta rero kaze turavuga Sadu umvase Nyashya mbabarira umva inyuma mbabarira umva inyuma erekeza komeza sohoka ugende sohoka ugende wose wanyumvishe nose basi wakumvishe cyari cyose musohoke mwumvira byintebe imana mwerekeze mugende mwerekeze musohoke mugende byari binzanye se basi nabikubwiye ntabyo nshaka kumenya uyu se ni uyu se uramuzi asajijwe n'iki se asaze kuko mbonye iki nyine ikintu gihari urakizi se ikintu gihari ni kimwe sibyo ndashaka kumugaragariza ukuri mumbarire mugende mumbarire mugende noneho navuye mu bantu ndabaha ubushino bwa banyoko biriseri mumbarire mumvira aha mugende utangiye kuzana ndabizana mumvira aha ngaha bamara kubivuga tukabipinga ariko ubusa njyewe mumvira hano mugende uri muri ibyo bintu byanashaka kunyambura n'ubusa ushaka kunyambura n'ubusa nawe Sadu amazi oya nyine itonde man. Mumvira mugendere. Musohoke mugende. Twagenda twari. Mugende mureke mugende. Cyangwa ari ibitererezanye. Utazongera gusunutswa ubuzuru mu rugo ngo uri umukwe ngo uri iki. Kuko ucyongera uwo mugongo wawe uzaheka inyonjo. Murashaka kundangiza. Murashaka kundogesha. Ubusa uri muzima ubundi. Ntaba muzima. Ntago mumbyukije ndyamye. Hari uwo mumfatanyije nawe se? Hari uwo se ubonye? Hari uwo ubonye? Wowe uramubonye? Wowe hari uwo ubonye? Ibi si byo reba noneho ibintu utangiye kuntera. Abantu bose babibone. Ukuri kujya ahagaragara. Uyu se umukuye noneho muturumbuye hera. Umuturumbuye he? Noneho wanyinjiriye wandangije noneho burundu wandangije. Wari wambona se? Ntago wari wambona sibyo? Utarareka iyo mico mibi yo kuryamana n'abagabo bagenzi bawe. Ntago wari wambona. Birakureba se? Utarayireka. Umfasha njya hari umfasha njya. Uriya mugabo ufungiranye hariya muri dushe si uramubonye se ku buryo uzana ntago nshobora gufunga intebe niwe uri gushaka gukangisha abantu mana uratora ibuye ndafata intebe gifate ntore iyo avese basi nayirekuye mana nayirekuye gifate ntore uyu munsi ntago nshaka kongera guserera nawe sawa ntiduserere icyo njye nagombaga gukora nacyo icyo wamubonye twakibonye icyo wowe fata amafoto afatika dore dore si nguwo mu majipo se si nguwo mu majipo reba nabana nambaye amajipo reba nabaki nyine urabona nambaye njye amajipo ndayambaye fata amafoto yose ashoboka amafoto yose ashoboka uyafate agiye mureka barebe umukwe noneho ngo tuze gukora amasuku uje gukorana tuje gukora amasuku tuje kugira uribeshya ukamfotora iki gifone ndakimena uribeshya umfotore urwo rufone ndarumena uribeshya umfotore ndarumenagura uribeshya umfotore ndarumenagura muri umuntu w'umugore wawe uri aha ngaha hanyuma wowe uri igiki wowe uri igiki muri ibyo byose nuko nguteza abantu noneho iyi mico mibi ukazayo ariko noneho naragowe ongera umusubiremo ibyo wamubwiye neza witonze muhereza ubutumwa wahawe n'iwanyu ni bande babikubwiye ubuzuru mbujyana hese nanjye ntawe nzabujyana nanjye ntawe nzabujyana kuko ukibeshya iki se birakureba se ibyo byose birakureba wowe ibyo ngibyo wigize uzaheka inyonjo nawe uzaba akinakureba nawe uzaba ni ukuvuga ngo icyari kikuzanye noneho ni ukumpekesha iyo nyonjo n'ubundi murabimenyereye n'ubundi murabimenyereye ego kandi ni ibyanyabyo uwo mfatanye nawe ni ibyanyashya kandi ibigabo urirwa uryamanye n'ibigabo harase ntarimo mwerekeze ahubwo harase ntarimo mwerekeze mugende mwerekeze mugende urafatwa nyine ufata cyangwa niba muragira ngo mbatware nabi se mbatware nabi mpamagara abashinzwe umutekano we bahamagaye se ninde uri kubatinya barabatwara da babahetse bahamagaye inde witeza abantu bose hano bakumenye noneho ase Sadu uribwira ko njye n'undi kugutinya ntabwo ntinya Sadu ntabwo ntinya ntabwo njye nagutinya ntabwo ntinya Sadu urabizi ko mu bantu ndatinya ku isi ubu njye ntinya Imana n'inzara mvira hano ibimenyetso byose wabifashe Mana ku gatebe urabona agatebe nkubise Mana tonde wa mugingo Sadu nose usibye kuba umutinga wagira ngo ntiyanasaze Mana usohoke mu mvira usohoke mu mvira hamugere usohoke mu mvira hari ikintu njye ntari nabona neza urumva hari njye noneho ikintu nkeneye kumenya uriya mugabo bari baryamanye Mana nkeneye kureba n'umugabo bari baryamanye noneho nkeneye kureba uyu mugabo mwari muryamanye sha reka kuzabaza wowe si byo kugira ngo bane anabone ko ibintu biri seriye fata telefone tuye gufotora uriya muntu bari baryamanye genda hano wa muntu bari baryamanye turagomba kumenya ngo nini none tuzaba ngo wenda cyangwa kuvuga ngo ni bya bintu byo muri Imana cyangwa kuvuga ngo ni bya bintu byo mu maroye bya bintu byo bya bintu byo mu maroye Mana senze w'umutinganya Tone Sadu tankubita iyo ntebe Mana we senda telefone we batanira telefone ufotora uriya mugabo baba bari kumwe Mana batayari we cyane telefone sibyo afotora uriya mugabo bari bari kumwe uriya mugabo bari bari kumwe Mana bose banguka vuba dore akiri kuba kimwe birajya kamera mavayo Mana Ari mwaha ngaha. Injiramo wowe umufotore. Injiramo man. Wewe fata amafoto man. Fata. Wewe mufotore. Afotore iki? Afotore iki ko ngiye kubicira hano? Yakwishe se ntago wari wageze mu nzu man. Wewe wageze mu nzu namujishe wogera mu nzu kuki utamufotoye man? Mpereze telefone. Mpereze telefone ngenda byikorera ntari. Mpereze telefone ngenda byikorera. Si byose? Byari kwigira byose. Nta gasabi byari gukina. Urumva? Wowe icyo nshaka urumva? Kwa ngiye kumujijisha. Ngiye kumujijisha, sibyo? Ne kumujijisha. Teninjiramo. Yaje. Mpaka no kumenya ahantu Sadunda ari tukamenya n'uriya mugabo. Reka tumukurikirane. Tutoreka. Itonde man. Tugenda tuzaba tugaruka. Abakunzi bacu mwebwe mukore subscribe kugira ngo tube turushaho kubana neza. Tuzaba tugaruka man. Ko umutinganyi wa katete. Ukuri cyane tugufite. Uramaze. Osa nabagabo mukirwa muryamana mu marogi wowe. So nabagabo mukirwa muryamana mu marogi. Wiki. Cha sibyo se? Birakureba. Singibi singa amafoto se? Singa amafoto. Dore ngizi foto ndazifite bro. Yego. Ndazifite. Ibyo wakigira. Ifoto yanjye nimwe isohoka hanze. Ijya hanze zabwo ko namaze no kuzishyira hanze. Aragira ifoto nimwe isohoka hanze. Iki se urakora iki? Turababara iki? No kwa sobukwe. No kwa sobukwe bamenye ukuri. Aragira niyi nimwe isohoka. No kwa sobukwe bamenye ukuri. Sawa twikomereze twigendere. Crossing. Cyarangiye.